Noneho haraye yarakongotse kuri uyu mugoroba w'umunsi wa kane. Nzovu na Yaka bakomeje guca ibintu muri Gen-Z Comedy, babaye inkingi ya mwamba. Maye nka kibaye ikigoryi noneho walahi ntakibaje kivuye. Merci nyuma yo kubahiga nk'urushinge babuze bose bose, kubabona bitoroshye. Yakamwana byaje kugaragara yuko yibereye mu gashyokero, ngo arabafata arabajyana bageza muri Camp Kigali. Nabwo ngo abagejejeho nyuma y'iminota 2 ngo bamubwira yuko ubu bageze i Nyamirambo. Ngo mbega ntibajya bicara hamwe? Umunsi wawe na banzovu wagenze ute? Buriya wari utuje kumva? Uyu munsi nababuze kane. Intera ingana ute Bahanye kugira ngo gahunda ya saa 4, mbageraho barambwira ngo ntabwo bari kumwe, ngo umwe ari i Gahanga. Ndavuga: "Se tubigenze gute?" Ati: "Saa 6 ariko turaba turi kumwe." Saa 6 zigeze ndababaza ati: "Umva, none nimutse ndi Kicukiro, navuye i Gahanga, ariko bari mu Gashyekero." Ndavuga ati: "So mu Gashyekero ko ntahazi?" Ngo: "Ngwino njye kuhakwereka." Ariko iyo mwari muri kumwe, Yaka? Njya kumufata, tujye ajye kunyereka Nzovu. Ahantu hambere turamubura, baramuhamagaye ngo umusa none ngo umanuke ahandi tujye twicara, ngo niwe uri bunsange. Aramanuka aradusanga, bariya baraziranye bo hagati yabo. Baba bazi ahantu bari. Baba bazi yewe, ku buryo ashobora kumubura agahita avuga ati: "Ndabizi ko yicaye ahangaha ubwo turi aya masaha ari ahangaha." Ndabazana, mbagejeje ahangaha, ndabicaza muri Camp Kigali n'abati: "Mwe muri ahangaha, event iratangira, nze tuze gushimisha abantu." Isaha 1 nari mbabuze, ngo twagiye i Nyamirambo, noneho nudushaka uduhamagare. Uyu Yakamwana na Nzovu bageze muri Gen-Z Comedy bakahatwika, hagashya, ibintu bigahindura isura, abantu barebye ikirori bahagaze bagasusuruka, ibintu bikagenda neza. Ariko Muyoboke manager w'ibihe byose yabemerewe kubagurira ama smartphone kubera urwenya babatereye. Yakamwana na Nzovu badatana, ariko ngo kubabona ubashaka ubakeneye bikaba byakubera intambara ikomeye cyane. Aba bagabo babiri ngo bakomeje guhindurwa ba mbere mu Rwanda bakubita comedy, banafite yewe n'abafana benshi. Ibintu bikomeje guhindura isura ku munsi w'ejo ku wa kane muri Gen-Z Comedy. Yakamwana na Nzovu bakoze agashya, bakoze agatangaza, bakoze ibintu ewana. Ejo tiketi zaraguzwe n'abandi bose baguze tiketi, noneho n'umuntu waguze tiketi wakererewe yasangaga nta mwanya urimo. Kugura tiketi ntabwo byari bihagije, byasabwaga kugura tiketi ukanazinduka. Utarazindukaga yarirashe. Nibwo nahise mbona yuko Yakamwana na Nzovu ari hatari, kandi Yakamwana na Nzovu kugira ngo babahige babagereho nanone byabaye intambara. Merci yahize Yakamwana na Nzovu, abahiga inshuro zigera kuri enye, yabafatisha akabashyira ahantu ngo mube mwicaye hano, yagaruka agasanga bagiye bageze nk'inyamirambo, yabicaza mu mujyi agasanga bageze mu Gashyokero, yabicaza nk'i Remera agasanga bari Nyamirambo. Yakamwana na Nzovu bakoze ibintu ku munsi w'ejo, baratangaje bano bagabo. Ikigaragara cyo ngo ntibasigana, gusigana ko ntibasigana. Umwe aba azi update z'undi, aba ari hano undi ari hariya, mbega ntago bajya baburana. Ukuntu bateye bo ubwabo bariyizi. Noneho ikindi cyongeyeho, Yakamwana na Nzovu ngo Merci yabanje kubakoresha inama n'ibintu bugomba gukora ku murongo. Bakigera kuri stage, Nzovu yahise yizanira mapu zo kubomora, Yakamwana atangira kubacejereza iringara n'utundi tuntu tugiye dutandukanye. Ibintu noneho biragenda biba ibindi bindi, harashya. Ikintu nabonye cyo ni kimwe: hahiye stage, abantu bayikubise. Yakamwana na Nzovu bakubise stage, abantu bareba stage bahagaze, VIP bahagaze mu myanya isanzwe, abantu bari buzuye. Nahise manika amaboko ndavuga ni ewana, bana bagabo ni aba legend, ni aba legend, barakomeye. Yakamwana na Nzovu ni abatinye muri Gen-Z Comedy, nibo baburaga kugira ngo bakore agashya. Agashya bagakoze, hanahiye pe.